Shira Tegana Terberi. Ibiganza bya papa. Muri iki gitondo narebye ibiganza byanjye mbona ibya papa. Kiri umwana nabonaga bishaje cyane. Ibyo biganza bisobekeranyeho utuyira twinshi. Ariko uyu munsi ibyanjye bimeze nk'ibye. None ndamwunamiye. Ibiganza birinze, ibiganza bya papa byarandinze. Ibiganza bihora hirengeye. Ibiganza bya papa byarampumurije. Ibiganza byuzuye imbaraga. Ibiganza bya papa byakoranye ubunyangamugayo kubw'umutekano wanjye. Ariko akarusho, ibiganza by'ubushobozi budasanzwe, ibiganza bya papa byanyigishije kwihangana no kutarambirwa. Muri iki gitondo narebye intoki zanjye mbonamo umutima wa papa. Byanditswe na Denis Meunier, mbishyira mu Kinyarwanda. Hari umuntu wigeze kumbwira ati, kuva namenya papa yavugaga ko ashaje. Umwana nawe kuko aba ari muto, aba abona papa we ari mukuru cyane, muremure cyane, nta cyamushobora. Ibyo avuze byose biba ari ukuri. Umwana twiganaga kera bamubajije ijambo ry'Igifaransa arariyoberwa. Ati ryo papa ntararinyigisha. Iyo umuntu amaze gukura cyane, amaze kugira abe bana cyangwa afite ababereye nyirasenge cyangwa nyina wabo, nyirarume cyangwa se wabo, agira iyindi ndoro kuri se. Amenya imbaraga n'ubwitange yakoresheje kugira ngo ashobore guteza umuryango we imbere. Atangira kumva neza agaciro k'ubwitange, cyane ko aba abona neza noneho imbaraga n'intege nke byase. Ariko yibuka udukino bakinaga akiri umwana, ndetse n'ibihano iyo yabaga yakosheje. Nabonye kuba umubyeyi bitavukanwa bigenda byigwa buhoro buhoro. Ibyo ni byo ku babyeyi bombi. Nubwo umugore aba amaranye umwana amezi 9 mu nda, ariko agenda yiga yitegereza, abaza abandi uburyo bwo kwita ku hinja. Binyibukije inkuru y'umugabo n'umugore babyariye umwana wabo wa mbere mu mahanga, ngo bayobewe icyo bamukoza, baba babaye bamutoboye amatwi. Ingorane z'umubyeyi w'umugabo zikomera iyo aherekeje umugore we ku bitaro hageze ko abyara. Kera ntibatumaga yinjira mu cyumba babyariramo. Yasigaraga hanze, ahanze amaso umuryango uza gukinguka bakamubwira inkuru nziza. Yakwibaza icyo yafasha umugore we muri icyo gihe cy'ububabare butavugwa, agasanga ntacyo. Ubu bwo abagabo basigaye bemererwa kuba kumwe n'abagore babo, nibura bagakurikiranira hafi uko ibyo bihe bigenda, bakababa hafi, uretse ko hari abadashobora kwihanganira ibyo babona bagatakaza ubwenge. Hari abandi bagabo batabonye abana babo bwite, ariko babaye ababyeyi b'igitangaza ku bandi bantu. Abo bagize ababo biciye mu mategeko, ababaganye mu gihe iki n'iki cy'ubuzima bwabo, babakeneyeho inama, umutekano, kumva bafite ubakunze, ubaha agaciro n'ibindi. Wowe mubyeyi w'umugabo wumva ibi, waba wibuka uko wiyumvise ufashe umwana wawe wa mbere mu maboko, ndetse na buri mwana wundi wakurikiyeho? Ese ujya ureba amafoto cyangwa videwo by'icyo gihe ukabona uko wari umeze? Bizamura iki muri wowe? Hari umugabo wavuze ati, kuba umupapa ni urugendo fatizo rutangaje rutuma ubuzima bwawe bufata intera idasanzwe. Ni urugendo rutarangira, n'impano y'ubuzima. Numva umupapa wese yajya afata umwanya wo kubyishimira, agashima Imana yabimuhaye, kandi akibuka uyu mugani w'Abakoreya ugira uti, se w'umuntu aruta abarimu ijana. Mubyumvise mute?
mushyira ibitekerezo byanyu ku rubuga bifasha kubaka no kurushaho kuganira. Mwaganiraga na Mama Illumine. Abifuza ubufasha mwatwandikira kuri email ikurikira bohokawese@gmail.com. Jira no kugira Imana. Niba abandi bakira nawe wakira.